Muraho neza, muhaye ikaze kuri M Studio. Umunsi tugiye kureba hamwe ukuntu wahindura izina rya channel yawe mu buryo bworoshye kandi cyane, ukoreshe telefone yawe ngendanwa ufite mu ntoki zawe. Niba uri mushya, nicyo bigutwaye, kanda subscribe ubundi dutangirane iri somo. Reka dutangire intambwe ku yindi. Nagusaba kureba video yose. Kuvuga ngo nta kindi uzakora, uzajya kuri YouTube yawe, uzagenda ufungura YouTube yawe usanzwe ukoresha, uzasanga imeze gutya ubibona muri screen yawe. Nurangiza wowe icyo uzakora, uzaza hano ukande kuri ino logo iri hano ya channel yawe gutya, uzaza uyikandeho. Nurangiza kuyikanda, uza ukanda handitse ku izina rya channel gutya hejuru, uyikandeho. Uhita ugera ku izina rya nyine, uzahita urikandaho gutya. Numara kurikandaho rero, bazahita hafunguka ahantu hameze gutya. Wanyuze kuri kano kantu kari hano kameze nk'akabike, nako ugakandeho. Numara kuhakanda, uzategereza gatoya, uze ukande kuri rya zina rya mbere ribanza, urisibe ririmo neza ryose, urisibe urirangize. Nurangiza wandikemo izina rya channel rishyashya ushaka kwitira ya channel yawe. Nkubwira ko nujya ujya kwita izina channel, ujye wita ku izina ryoroshye kandi izina rijyanye na bya bintu ukora cyangwa bijyanye n'ikintu ugiye kujya kuri iyo channel yawe. Nicyo kintu cya mbere kizagufasha kugira ngo ya channel yawe izayifashe kuzamuka, kandi binahe channel algorithm kujya igupushinga kugira ngo video zawe zigende zigaragara cyangwa zijye zibona. Urabona ko nisiba rya zina ryanjye rya channel, ngiye kurisiba ryose ndirangize. Ndangiza mpite mpitamo irindi zina rishyashya aba ryo ngiye kwandika. Kenshi batabikoza, twumva uzandika izina bisanzwe ushaka gushyiramo rishyashya gutya, maze ukanda handitse save kuri kano kantu ka save. Nurangiza urabona ko irya zina ryacu rihise rihinduka. Noneho igihe ushaka guhindura wenda nka handle hariya, naho uzaza ukande kuri ka kantu kameze nk'akabike, naho uhindure handle ya channel ushaka gushyiramo. Nurangiza naho ukande save. Nurangiza bizaba birangiye, bizabona ko izina ryacu ryamaze guhinduka. Ni ukuvuga ngo nurangiza, hari ukuntu ushobora kuba utazi ko wahindura noneho ifoto kuri profile yawe, naho uzaza ukande kuri kariya kabike nk'uko makanze nazo hano hejuru kuri kano kantu k'agakamera gutya, ugakandaho. Nugakandaho rero, icyo bazakora, zahita kujyana ku mafoto ufite muri telefone yawe. Nurangiza uhitemo logo wifuza cyangwa ifoto ushaka gushyira kuri channel yawe. Nurangiza uze ukande hano handitse save. Ukuvuga ngo video yawe izahita ijya ku rubuga rwawe rwa YouTube. Ndagushimiye twabonye muri ino video. Niba hari icyo wungutse kandi niba n'icyo bigutwaye, kanda subscribe, like ndetse na comment kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho bwa uri uwa mbere ndetse ubibonere kandi ku gihe. Ikintu cya mbere nko kwisa izina rya channel yawe, niryo rigaragaza uko wifuza ko abantu babibona. Hitamo izina ry'umwimerere rikwiye ibyo ukora kandi ridahindagurika buri gihe. Bya yo guhora uhindagura amazina ntago ari byiza. Niba iyi video yagufashije, nyamuneka kanda like, subscribe kandi usangize n'abandi babashe kubona ibi byiza. Bye bye, yari Yidi Amen.